karindwi ni umubare uhebuje cyane, ni umubare utangaje, ni umubare wo kwibazwaho. Imana mu mbaraga zayo irema byose kuva ku munsi wa mbere igeza ku munsi wa gatandatu, maze igeza ku munsi wa karindwi iraruhuka. Nubwo kenshi ducumura kuva kuri ryanga ngoma ijana wimye ingoma bwa mbere wiyoboye u Rwanda kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe na mirongo icyenda na rimwe kugeza mu gihumbi kimwe n'ijana na makumyabiri na kane kugera ku mwami wa nyuma ariwe Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Izi ngoma zose umubare karindwi wajemo inshuro eshatu zose. Aha twavuga umwami wa karindwi wayoboye u Rwanda ariwe Nsoro wa mbere Samukondo ahagana mu gihumbi magana abiri mirongo irindwi n'icyenda asoza mu gihumbi magana atatu na cumi na kabiri. Umwami wa cumi na karindwi Mibambwe wa kabiri Sekarongoro wa kabiri Gisanura wayoboye u Rwanda ahagana mu gihumbi magana atandatu n'icyenda kugeza mu gihumbi kimwe magana atandatu na mirongo ine na kabiri. Ndetse n'umwami wa makumyabiri na karindwi wayoboye u Rwanda ariwe Mutara wa gatatu Rudahigwa kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na rimwe kugeza mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda. Umubare karindwi kandi ugaragaza ko hari abazengurutse karindwi bucece maze inkike ziyerekwa zikarituka. Nama ni Siriya ubu yari umugabo w'ingabo yari yazahajwe cyane n'ibibembe maze ategeka koga inshuro zirindwi mu buryo bwo kwiyura mu umwe mu migezi yamenyekanye cyane muri Bibiliya. Abikoze inshuro ya karindwi akiri ibibembe byo. Iyo ifashe umubare w'abami bayoboye u Rwanda ukawukubona uwo mubare karindwi ugateranya imibare ibiri ibiri urongera kandi ukabona karindwi. Karindwi ni umubare udasanzwe. Umubare karindwi kandi nubaza ingengabihe yawe cyangwa se niba ugira ngo ndakubeshya baza mugenzi wawe mwicaranye nonaha umubaza uti uyu munsi ni tariki zingahe arakubwira ko ari zirindwi. Numubaza kandi umwaka arakubwira ko uherwa na karindwi. Yari tariki nk'iyi ya karindwi umunsi wose inkuzi neza ubwo Dominika yasohozaga itegeko ry'Imana ryari ryarahawe Adamu na Eva ko bagombaga kubyara bakururuka. Dominika ariko ngo yabyaye atarazi ko atwite. Nari namubyaye nduhijwe bindemerereye cyane kandi mubyara ntazi uko mfite n'inda ndiranzengereza nkomeza kutamwizera kuko nzamubyara. Igihe kimaze kugera umukecuru arambwira atari ku bundi igihe cyo kubyara ntimbabarira ntibitagira intangiriro ntibiranyishe ntibiranyishe. Cyakora namaze kumubyara nyine nshima Imana numva nezerewe no gushima Imana akana kanjye ndagaheka ndakarera numva ndanezerewe. Birumvikana uyu yavutse ku ngoma y'umwami wa makumyabiri na karindwi Mutara wa gatatu Rudahigwa. Uyu mwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yabategurisha ari Leopierre yavukiye i Nyanza hari muri Werurwe mu gihumbi kimwe cyenda na cumi na rimwe akaba umwana w'umwami Yuhi wa kane Musinga ndetse na nyiramavugo Kankazi waje kwitwa Redegonde. Mutara wa gatatu yimitswe ku ngoma ya guverineri Voze abifashijwemo na Musenyeri Classe kuwa cumi na gatatu Ugushyingo maze ashakana na Nyiramakomari batana mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine. Maze kuwa cumi n'umunani Mutarama mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na kabiri yaje kurongora Nyiragicanda. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yakoze politiki yo kumvikana cyane na Kiliziya Gatolika ndetse na Leta Mbiligi kugeza n'aho atuye Kristu Umwami ingoma z'u Rwanda i Nyanza ku munsi wa Kristu Umwami kuwa makumyabiri na karindwi Ukwakira mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatandatu. Mutara wa gatatu Rudahigwa ni we wakuyeho ubuhake akuraho imirimo y'agahato ashaka gukuraho igitabo cy'umusoro cyanditsemo amoko ariko Ababiligi barabyanga. Ni umwe mu ntwari z'u Rwanda kubwo guharanira ubumwe bw'Abanyarwanda. Uyu mwami ubwo yateganyaga kuva i Bujumbura ajya i New York yaje gutanga yishwe n'icyorezo yari amaze gukingirwa nk'uko raporo nyinshi zabigarutseho ngo yabarishwe n'abakoronizaga u Rwanda icyo gihe batifuzaga umwe mu Banyarwanda. Ubwo yatangaga umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu n'icyenda umwe twavuze wavutse muri mirongo itanu na karindwi yari amaze kugira imyaka ibiri yose. Ese ninde wakomeje guhurizwaho n'umubare karindwi? Ninde umubare karindwi ukomeza kugenda ugarukaho? Nta wundi ni Kabera Sebastien uzwi cyane nka Seba cyangwa Papa Fidele. Kabije utinda kurakara ntabwo uhita utwitura uduhane uduce. Ni wowe mubyeyi w'ukuri utananirwa bengwa jugunye udukuruza ineza yawe ukatwiyegerezanya urukundo rw'iteka urukundo wowe nkunda Jehova Shalom.
byose narukereranya Jehova Rafa Rusumba kwezi n'izuba Jehova Elohi Rusumba uburemere byose Jehova Shama Urukundo w'umuntu Jehova Shalom Ntacyo narukereranya Jehova Rafa Rusumba kwezi n'izuba Jehova Elohi Rusumba uburemere byose Jehova Shama Iyo sinzirijwe na satani Angurwa n'ijwi ryawe ukomaga Iyo satani abose umutima Ucuwo mugozi kungirira neza Ntibijya bikurambira Sinzaramirwa nanjye kubivuga Jehova Rafa Jehova Rafa Sinzaramirwa nanjye kubivuga Jehova Rafa Jehova Rafa Urukundo w'unkunda Jehova Shalom Kabera Sebastien yavutse tariki zingu z'ukwa mbere 1957 avukira mu Kinyaga iri zina ryavuye ku mwami Kigeli wa kane Rwabugiri ubwo yari hafite urugo aho yararaga agiye kuraguza ku nkombo uyu mwami rero yarashesha maze bagiye gushaka umwambi w'umwami barahura cyane maze umwami Kigeli wa kane Rwabugiri aravuga ati umwambi wanjye uri mu Kinyaga nuko izina ryaje gusa Ikinyaga cyari gihuriweho n'ibihugu bibiri ari by'ubusozo ndetse n'ubukunzi hari muri prefecture ya Cyangugu uri mu ntara y'Iburengerazuba Kabera Sebastien yavukiye muri prefecture ya Cyangugu komine Kimbogo segiteri Mururu Serire Mutara yize amashuri abanza muri College de Bukavu ndetse ni Mururu maze mu mwaka w'1973 yaje kurira indege ajya kwiga amashuri yisumbuye mu rwa mukuru cyahoze ari Zaire kuri ubu ni Congo Kinshasa birumvikana ko umurwa mukuru wacyo wari Kinshasa hari ku ngoma ya Mobutu Sese Seko Ngbendu wa Zabanga ariko kubera imiterere y'ikirere cy'i Kinshasa uyu ntiyashoboye kwiga 2003 yaje kurekeza mu gihugu cya Tanzania kwiga ibijyanye n'ishuri rya Bibiliya 2004 kugeza 2005 yaje gukomereza amashuri ye mu Rwanda aho yakuye diplome ya humanite hari muri teoloji tugarutse ku mubare 7 kandi Kabera Sebastien ni uwa kane ava ku muryango w'abana 10 ariko hariho 7 uyu kandi yaje gusezerana kuzatandukanywa n'urupfu na Mukayisenga Virginia mu 1985 bwari ubukwe bw'akataraboneka ngo bwagaragayemo n'imodoka ebyiri zose ndetse n'amapikipiki gusa ngo wafatiye amafoto kuri uwo munsi mu 1985 kubera ikoranabuhanga ryari rikiri inyuma filime yose y'ubukwe yarahiye Seba na Virginia bamara imyaka isaga 32 muri iyo myaka kandi umusaruro bafite hagarukwamo umubare 7 bafite abana 7 Tuan Waringi, wasi ni bakalora, harubukuru kabera fideli, nasenga, kabera amahoro jani, kabera zai senga naomi, kabera ziri njyo simeo, kabera mujisha, nyusa, kabera amahoro, kabera rusi, kabera animali. Abuzukuru bane abakwi babiri ndetse n'umukazana umwe wabateranye bakaba 7 kwa kabera amahoro jani n'umugabo we munanira jambyore w'umukuru wacu mukuru hanyuma jani akaba afite abana 3 akaba afite uwitwa kabera grace na munanira gorode na miracle munanira Nawe mina ka afite yarashatse afite umugabo witwa Imana Emmanuel akahoza nyiri imwe afite umwana witwa Tadayishimwe Seba kubwo yasezeranaga na Virginia mu 1985
murumu nawe aina yo ucuragwe wabo uyu ni Kayiranga Fabian ngo yambaye ikabutura yadozwe mu bisigazwa by'amaguru by'indi pantaro yari yanze gukwira undi muntu muzashyingirwaga uguzi yuko uwo munsi nambaye ikabutura ivuye mu maguru y'ipantaro hari umuntu waguze ipantaro ibari ni cyane bayicamo kabiri amazi ipantaro amaguru yayo ni ndo twaseje mu kabutura uwo munsi ashyingirwa twagiye twiruka ku motokari yambaye agati mudamamba agati imana yambaye ikoti abonye ukuntu bimeze avuga ati makuru ajya ku ruhande hirya jya hirya rwose mbabarira anyirukanye ajya ku ruhande rwose ajya ku ruhande umuntu wibuke ko twarizwe nicyo nibuka rwose nicyo nibuka mbega mu bintu bya kera seba hari byinshi byamushimishije mu buzima bwe ikintu cya mbere cyiza ni uko Imana yampaye urugo kamba n'abana kamba n'umuryango nishimira kandi nkunda hari byinshi cyane kandi byaranze seba bikomeza kugarukaho n'abantu benshi senga no kwizera bayiza mu byiza byo gusenga akandusha no kwizera akizera ibikomeye kugeza ubu igihe kimwe mu gusenga kwacu Imana yaduhaye amasezerano tuyajyamo impaka Imana ivuga ko izaduha inzu y'amatafari ahiye nanjye kwa nushaka kwizera tuza kuganira ndavuga ngo buriya ni imitima yacu amatafari yacu arambwira ati ese Imana arinaniwe kuvuga ko ari imitima twizere ko Imana izaduha inzu y'amatafari ahiye inzu yarabonetse turaguka mu bintu tuvanye mu gusenga abana bacu uburwayi bagize babaye abantu bazima birantangaza cyane njyewe nshatse kuvuga byinshi kuri uyu twita umusaza uretse ko ibikorwa bye n'imbaraga ze bigaragaza ko ahubwo ari umusore we ntayo mikwa wagira ngo ageze mu gihe cy'ubusore ntiwagira ngo nibwo atangiye kuba umusore kuko afite imbaraga nyinshi cyane ziruta n'iz'abasore ahubwo bakiri bato bato ariko bijyanye n'imyaka nyine ari kugenda yuzuza birumvikana ko tugomba kumwita umusaza tukanamuha ariko n'icyubahiro cye kubera ibikorwa yagiye akora abana amaze kugira abuzukuru nibaza ko ni ibintu byiza cyane ibikorwa bye ni byinshi umuntu yatangira mu gitondo akageza nimugoroba batararangiza kumuvuga ariko bimwe mu by'ingenzi njye nagiye mbona byamuranze harimo umuntu ugira umurava ugira ishyaka ukunda abana be n'abandi bose baje bamugana ntabwo arobanura ibyo rero bituma akomeza kuba umusaza mwiza kandi w'intangarugero muri rusange akunda abashyitsi n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye hanyuma ni umuntu ukunda kudaca ku ruhande aba ashaka ko ikintu niba ari kigomba guca iburyo gica iburyo iyo ugicishije ibumoso cyagomba guca iburyo urabyumva nawe muhita musimbukana nta bintu byinshi ni umusaza rero ukunda kutagira ibintu by'amanyanga ahubwo bashaka ko ibintu byose biba strict umwana yari umwana utunganye umwana wubaha umwana wicisha bugufi umwana wari uzi gukorera imana umwana wangejeje ku gakiza kugeza ubu ngubu ngeze aho mpagaze niwe nuko yambere umwana mwiza akanyobora n'inzira yo gukiranuka nta kindi muziho cyo nzi uko nubwo satani ari umwanzi w'amahoro ariko nta bundi mwana nari mfite nari mbona namugereranya nawe ikintu muziho natangiye kubimenya nkimara kwiga ubwo nari maze kugira akenge ubwo yashyizeho umwete mu kunshakira akazi ubwo twakoraga ahantu igifundi ni ukuvuga ngo yajyaga mbyuta saa cyenda z'ijoro akambeka ku igare ngasinzirira ku igare kandi turimo tugenda noneho ngashiduka twageze ahantu hazamuka nasinziriye agahagarara akankomanga ngo nimveho anshakira imibereho twajyaga gukora ahantu kure kandi noneho nabanye fondasiyo yo kumenya ndetse n'ibyo nakoraga icyo gihe ni ishyaka n'umwete yageraga mu gusenga no kuba umukirisitu ndibuka ijoro rye yajyaga abyuka asenga ndetse akanacuranga ngira ngo mu mpano mfite gucuranga nayo imukomoyeho mbega muzi nk'umucuranzi muzi nk'umunyamasengesho wa nijoro muzi nk'umuntu wakundaga abashyitsi kandi muzi nk'umuntu w'umukozi
mu buryo busanzwe akazi gasanzwe mbiga kugutunga urugo rwe. Ikintu nzi kuri papa nuko ari umubyeyi mwiza witondaga, yaratureze adutoza umuco mwiza, aturihira amashuri abana tungana gutya twese tukaba twarabashije kurangiza n'abandi batararangiza bakaba nabo agihanyanyaje nubwo ari kugenda asaza ariko ntago yigeze atwinubira. Ya musaza muzi nk'umuntu w'umunyabwira, umuntu ukunda ukuri, umuntu ukunda igihe, umuntu wakundaga gusenga kera akaba yarabiretse. Nzi ko ari umuntu ukurikirana abana be akabitaho, akabazwa n'ikintu kibi kibaye ku mwana we cyangwa ku mukwe we. Muzi ko akunda abakwe be cyane. Umubyeyi nyine rwose kugira ngo arare uri rapide mu bintu byose, umubyeyi bamuziho gufasha abana be no kubakunda, akabakunda cyane akanabagirira impungenge no kubakanira cyane. Akunda kuganiriza abashyitsi akababwira iby'ijambo ry'Imana cyane cyane, akabaganiriza nyine ntibagire irungu, ariko hari n'uwo yakanira cyane nanakanira akigenda. Umusaza wacu yatwakiranye urukundo n'urugwiro rutarobanura ku butoni, avuga ngo we ku buryo ashobora kuvuga ngo uyu ndamukorera iki, uyu nguyu ndamukorera iki, ntabwo atoranya ku butoni. Icyo ashoboye aba yumva yagikorera buri umwe, icyangombwa ni uko kimunezeza. Ikindi navuga ku musaza wacu cyangwa se umubyeyi wacu kuri aka kanya, nuko ari umubyeyi ugira umurava kandi akishimira ko buri muntu ku giti cye yakwigira yazamuka. Ibyo ngibyo turabimushimira cyane, kandi n'uburyo adukurikirana buri muntu wese ahari, kuko twese ntabwo tubana mu nzu imwe, ahubwo agenda akurikirana buri muntu ubuzima bwe bwa buri munsi. Icyo ni ikintu tumushimira cyane, icyo ni ikintu mushimira, kandi nkaba nanashishikariza n'abandi bandi bari aha ngaha kuba bagikurikiza, kuko nasanze ari ikintu cyiza, ku buryo nkanjye nko kuba kumubura mu gihe azaba abuze tuzaba dutakaje umuntu w'ingirakamaro kandi ukomeye cyane. Nanakangurira abandi basheshe akanguhe cyangwa se abandi bashobora nko kudufasha twebwe tukiri bato kwa bamwigana, kandi natwe tugire uruhare rwo kumwigiraho kugira ngo tuzagire ibyo duhindura mu muryango, n'abo ugiye ntazazimire ahubwo abasize abantu b'abagabo b'intwari. Kuri njyewe ikintu nzi uriya musaza nuko namubonyeho aracyafite indangagaciro z'ububyeyi, yaba mu burezi akora, gutoza abana uburere, ni muri byinshi mbese namubonyeho bijyanye no gutoza abana uburere cyane. Umusaza muzi mu gihe gito cyane, ni iminsi mike cyane rwose, ariko muri iyo minsi tumaranye namubonyeho ibintu byinshi by'ingenzi. Ni umusaza ushobora kukugira inama, ni umusaza ushobora gutanga igihe cye akita kuri buri wese, ni umusaza ufite umutima wa kimuntu mu yandi magambo. Muziho ko ni umusaza ugira umwete cyane ndetse n'umurava, ni umusaza ugira gahunda ku rwego rushimishije, ushobora kugira ngo ushobora kubona hari abantu benshi bakiri bato arusha gahunda, we afite gahunda iri ku gihe kandi ubona ko rwose afite umurava mu kintu cyose yatekereje gukora. Papa muzi nk'umuntu w'umusaza twara nyine nk'abantu b'abagabo bakuze batagira imikino myinshi, gusa ni umuntu wubaha igihe, ni ikintu umuziho cyane kurusha ibindi byose, wubaha igihe kandi ukorera byose ku gihe. Muzo gusenga
muziho kundo muziho kwihangana muziho kudufasha muziho ni byinshi navuga byinshi cyane nuko nyine agiye amahane kandi karakara vuba akanaseka vuba njyewe ikintu nzi kuri muzehe ni umuntu uvugisha ukuri akubwira uko ibintu bimeze nta na kimwe ahengetse iyo hari ikibazo na gitoya kiri kuba abimenya mbere yarangiza we akagukira nk'umubyeyi kandi akagufasha nubwo ushobora kutayibona none ariko ejo urayibona nk'uko buri gihe abikubwira iyo arimo akugira inama ikintu gitangaje muzo rwose akunda gukina n'abana akunda gutera brage akunda kwishima mbega nyine rimwe na rimwe iyo yishimye ibintu byose murabiganira bikajya ahagaragara muzo kuvuga ijambo ry'imana yiganiriza abashyitsi cyangwa ibintu nyine byerekeranye n'imana nyine ukuntu mubona gira umujinya akaravu ariko ashimishwa n'ubusa iyo yishimye ikintu cyose akigukorera ariko arakara vuba vuba ako kanya uriya musaza ngiye ikintu umuziho cyane nuko nabonye ari umusaza ukira gahunda ibintu bye byose akabikora ku gihe ni umusaza mbese nakunze cyane ni umusaza wambere urugero rwiza mbese kuva mu bwana bwanjye sinigeze mbaho nganira n'umuntu mukuru w'umusaza ariko ni umusaza nyambona ujya umpereza umwanya cyane tukaganira dore ko na papa wambyaye atari yampereza umwanya nk'uwo muzehe ajya ampereza ngo tuganire umusaza rero nakunze cyane mbese sinabona uko nabivuga gusa ndagushimira ku ndamushimira kuko uraza nkungurira abantu bakagurira n'imbuto biswi tuhugu banjye ndamukunda cyane sohugu banjye ndamukunda cyane nuko inzira ko zamumuntu akagura n'ibiryo akantura tugakina So Yesu ko yadutahuye Amahanga yose abonye iyo mirimo baratangara bubahawe Uwiteka igitinyiro n'igikundiro by'Uwiteka Imana nibwo tabagaho i Yerusalemu kibabaje nuko benshi bibagiwe imitima yabo iradamarara birengagije za ndahiro barahiye ubwo bari mu ishyamba ry'ikibira ndamanura inanga nicare ndirimbe nubwo bimeze gutya ariko hari ibindi bitazibagirana ngo byagiye bimuranga byagiye bitungurana nuko hari igihe haba harimo indirimbo ukabona arabutse arabyinnye yafashwe kandi bitari ngombwa nyine ukabona ntabwo bihuye nakansekeje nyine nuko twajyaga turara dupfukamye hatanabona yajimije amatara yose bwacya akatwemerera kujya muri korali rimwe akadukanira tukarara dupfukamye turi kumusaba imbabazi ejo akongera akatwemerera ejo akongera akanga uko bamugira gute kose ni umwana wanjye rwose ntajya atanyubashe n'uwo mu ijoro arabizi karunga sikeje yakoze ni igihe nyine aba atambutse agahita avuga ngo titatitatitatita nawe ukajya akansetsa icyo nibuka cya kera byansekeje cyane kinguma no mu mutwe ukuntu yageze nyine ku ngororero baro tujyana kuyikina nawe yari umusaza nka kuriya n'ubundi tujyana kuyikina n'abandi bana nawe araza dukinamo kandi ari umusaza nyine kandi ukaba ntimujenye nyine ntiyari abishoboye cyane ariko nyine yabonaga bisekeje kubona ari gukina na baro n'akana gatoya n'abandi bana kugira basabane gusa ikintu mbona igisekeje cyangwa se gitangaje ku uyu musaza wacu ari n'umubyeyi wacu
nuko ngiye nararebye mbona gahunda ziwe zakagombye kubiza abantu bashaje nk'abantu nyine bari mu myaka 60 yiwe ariko urebye ibitekerezo bye gahunda agira bimeze nk'iby'abajene bafite nko mu myaka 30 rero ibyo kandi yo morale mba mubonana ndani yituma atagaragara nk'umuntu ushaje koko ahubwo ubona ari umuntu ukomeje kuba umujene ikintu nzi kuri aya musaza ikintu naba impuzeho gishekeje uburyo yangaga perezida gaca kuri televiziyo Rwanda ka Tome uburyo kagezemo abayumva na televiziyo yayizimye ugiye gitomoranye n'uyu musaza akantu kansekeje sometimes ningeze kujya mu rugo iwe yansanze ahantu ku kazi k'amazi ka Kiru ambwira ngo tuzamuke kubyumva birangora ariko ngeze naho mbyumviye abona umusaza yansize kare kare nakuyu ntagize ngo nifute tugendana nsiga ageze aho ngaho arabibona acogoza umuvuduko yari afite turagendana ariko ntababeshye nari nahagiye pe byaransekeje rero kubona umuntu ushaje andusha kugenda kandi nkora n'abandi bantu ashobora kuba arusha kugenda batari nanjye gusa kandi bakiri bato numva ni akantu gasekeje cyane icyansekeje mu mateka ye ni ukuntu umusaza nsanzwe nzi ko ari mutoya rwose afite amagara matoya ariko igihe bajya gukora ku gikongoro ariko akazi k'igifundi nashidutse yarabyibushye utabimenya wagira ngo ni wa mwana wo mu gipangu kabisa imyaka 20 kandi afite imyaka itari munsi ya 50 ngikiru cyane rwose cyarangiye cyaranse ndi bajya gukora ashobora kwizeza ikintu akanga kugikorera none aha wa nzabukorera ikintu cya danje nyine cyakatibushe etape ya mbere ikavaho iya kabiri bikagera kuri etape ya nyuma akagukorera ikintu gisanzwe kandi yavuze ko azagukorera ikintu cyakatibushe ikintu gisekeje nze hari igihe umushyitsi aza gutya ukabona papa arigenda akijya kwiryamira ntanamwita nta gahunda afite utu nakora tukansetsa two ni twinshi harimo atera sitori iyo turimo tuganira iyo turimo turi agafilime ngiye bwa mbere na mbere yansekeje ari kuvuga ngo kano gafilime gafite agatege utwo ngo twenyine ngo gacansekeje ikintu cyantangaje bwa mbere na mbere ni uko hari umunsi navuye ku kazi umugoroba ibantu nsanga yahuma gihe ari gukina umupira wenyine ni ibintu byanshimishije birantangaza biransetsa mbese numva biranshimishije muri make urumva saa saba z'ijoro ubundi nibwo abantu baba bagiye kuryama wazinduka saa saba z'ijoro ajya gufata indangamuntu y'uwo mwana ahita anayibona bitewe no kubera ko yazigiye mu masaha asa nk'agoye cyane ariko aritanga ashyiramo ishyaka n'umurava kugira ngo umwana we abashe kubona ibyangombwa icyo kintu cyantangaje rero kiranansetsa seba kandi ngo hari icyo yemeza ko mu myaka y'imyinshi yabayeho cyamugirira akamaro kandi yabayemo igihe kinini iminsi myinshi yanjye yo gusenga nta bindi bidasanzwe n'abayemo seba ariko atakiriho cyangwa akiriho hari umurage aho abana be ndetse n'abamukomokaho bose ibyo n'abantu hariho n'abakiriho bakuza abana amahoro kandi bakitwara neza bagasangira ibihari batavangura batitandukanye batirimye ibice kandi bakubaha imana kuri buri kimwe cyose ni byinshi byiza ariko hari n'ibyifuzo bamwe mu bana be bafite bifuza ko yabafasha seba we ngiye ndashaka namusaba ko yajya yemera ko tujya muri korali tugatungwa no gusenga ikintu mwifuzaho ni uko yatureka tukajya tujya muri korali tukabaho tubeshejweho no gusenga ikindi mwifuzaho ni uko nawe yajya gusenga ngiye icyo namusaba hari ikintu nari muziho kera saa cyenda z'ijoro yagiraga burakeye agafata gitari agacuranga akaririmba indirimbo zo mu gitabo n'izindi zikabera kwa mariyamo n'ahandi hatandukanye byaradufashaga cyane byanadukukiyemo twese ngira ngo niba kuva ku bana be kuva ku mwana wa mbere kugera ku wa nyuma bagiye baba badirije n'abadirijante aho biga uhereye kuri njye ukagera no kuri bucura wacu ubu ngubu ngira ngo aho ari kwiga nayo ni dirijante ayoboye abantu 50 bitewe n'iyo mpano ye yari afite dufitemo abacuranzi bose bayikomoye kuri we
ngira ngo rero ni ikintu cyiza cyane cyabaye cyiza kibona urubuto rwiza ngiye kugita cyane n'icyo numva namusaba kongera kugira yaburakeye ya saa 9 kuko yaradufashaga kandi hari n'ibindi byinshi yakemuraga nizeye ko kandi bizagenda bigenda neza muri rusange uyu ni umunsi w'ibyishimo bidasanzwe kuri buri wese uri hano ariko byabarenze bose barishimye mu magambo make baragira bati nge Emmanuel mugira neza nifurije muzehe isabukuru nziza y'amavuko nge nshimiye imana irize nifurije muzehe isabukuru nziza y'amavuko mbese izamubere umunsi w'amateka kuri we ajyahora awuzirikana ngewe hita Yezu Jonas kuri uyu munsi w'isabukuru y'amavuko ya muzehe wacu nifurije isabukuru nziza umunsi n'ibyishimo kuri nge nange nk'umwana we wa kane nawe akaba ari uwa kane nifurije isabukuru nziza y'inyakubahwa ngewe Uwimana Emmanuel umubyeyi wacu ari na musaza wacu mwifurije isabukuru nziza y'imyaka yagize 60 Imana ikomeze kumufasha kandi inshingano afite izamufashe azazisohoze neza natwe turamwizeza ko ahazabashyikije ikivi natwe tuzacyusa ngewe uyu munsi n'ibyishimo kuri ngewe nifurije Kabera Sebastien umunsi w'isabukuru nziza imyaka 60 Imana imugirire neza kandi ikomeze imukomeze mwifurije isabukuru avuka kugeza kuri itariki ya none mwifurije isabukuru no ku Mana ndacyamushyigikira ndacyamushyira imbere y'Imana ntabwo nzacogora ntarabona igisubizo cy'Uwiteka wampamagaye nawe akampamagaye ngewe Kayiranga Fabien nka mukuru wanjye Kabera Seba rwose ndanejejwe n'uyu munsi ubwami mpaye Imana icyubahiro kubw'iyo mpamvu mwifuje isabukuru nziza y'imyaka 60 agize ari kumwe kumuka bazima Imana rwose yarakoze biranshimishe rwose mwifuje isabukuru nziza yewe Teranga Destine umusaza w'umubyeyi wacu kuri uyu munsi ndishimye biranejeje kandi mwifurije isabukuru nziza akomeze akomere mu bitekerezo bye njye kuvuga ngo akomeze akure ariko byose nibyo akomeze yaguke mu bikorwa bye mu bitekerezo bye so joye zanfise rero icyo navuga wacu turamukunda cyane atumenyera ubuzima byo ku ishuri byo mu rugo byose atwitaho ibyo dukeneye byose nyine nta wundi tubibwira niwe kandi abikemura ibyo dukeneye byose turabimusaba akabiduha bamwifurije isabukuru nziza y'imyaka 60 turamukunda cyane atwitaho akatumenyera ubuzima akatwishyura amashuri n'ibindi byose byiza ntawe ashaka ko tubaho nawe kuri uyu munsi ndanezerewe cyane umunsi w'ibyishimo nanjye twamwifurije isabukuru nziza y'amavuko y'imyaka 60 wacu turamukunda aduha ibyo kurya akaduha imyambaro aduha n'aho turyama akaduha minerivare n'ibindi byinshi cyane kuri uyu munsi w'isabukuru ya papa ni ibyishimo bikomeye kuri njye nifurije isabukuru nziza y'amavuko njye munani na korodi nifurije isabukuru nziza y'amavuko ndihumye cyane uyu ni umunsi rero w'ibyishimo ku bantu benshi cyane cyane noneho kuri njye birumvikana imfura na se birangana rero njye Kabera original kuko n'abandi bose niko bagiye bavuga ariko imfura na se barangana abandi mwihangane mwumve mukomeye nifurije Kabera Sebastien ari nawe mubyeyi wacu muri rusange isabukuru nziza y'amavuko y'imyaka 60 akomeza kurege ijuru akomeza yagukya mu bitekerezo kandi akomeza gume mu nshingano ze nk'umugabo akomeza no kuyobora umuryango muri rusange Seba nubwo utarubizi ariko nawe wishimiye uyu munsi wawe w'amavuko nakuvumbuye kandi kandi biranejeje yene se nakashe kubikora kuko twize kubikora ikintu cyo kuneza gikoreza n'abantu imyaka 60 irashize iki cyegeranyo gikorwa
ibyiza biri imbere yaturinze katurokora iza komeza turengere. Happy birthday Seba. Umujinya wa Satani uturindira muri iyi si ishaje data uraturinda twapfa mwami Imana akira amashimwe yaba mama bagira imbabazi n'abapapa batagenyeje mwami akira Yesu akira abantu bacu akira amashimwe abanyarwanda nta kindi twavuka tuzanye imitima yacu iciye bugufi mwami mwiza tuvuga ngo ishimwe n'iryango ngo amashimwe ni hamwe akira amashimwe y'abanyarwanda ubwo byinshi wadukoreye mwami oh haleluya mwami Imana Yesu waraturinze uturinda umujinya wa Satani uturindira muri iyi si ishaje uraturinda ntitwapfa Ishimwe ni jawe, ishimwe ni jawe, ishimwe na
bakozi bawe tukweretse itorero wironye tukweretse n'abasubiye inyuma garurizo n'amazawe mukiza tufita gahinda keshi kubwabayo baba twakoze mukiza wacu yatumye turi ntakaga bashi warabacyuye baratashye bararuhutse baranezerewe nakamuza tuzabona sanawe turi kumwe nabo twatandukanye tuziruhutsa tugeze mu juru areru yiteka ryose Yesu ishime nijawe ishime nijawe ishime nijawe Ishime nijawe, ishime nijawe, mashime na yawe Yesu. Ishime nijawe, ishime nijawe, ishime nijawe Yesu. Ishime nijawe, ishime nijawe, mashime na yawe.